Rika nungu nguzuzi kani mwani kazo mkonzi wa chidema kudukuri kira musiko mosi hili kangugira nguroga cheche na kuzikuwa mazo ukanda sabo skaraibu ngu utana tora ikora kuyikora kakana kugira ngu igyecho suzari shirao inguru changwa seki gano naji wa shukua kino mbambere ndetse kana turishono kujatua na tukiga tano ni mwama kuriosu ndetse ni bigano gita mwaka ibitambuka anga kukenda agar kwa mbitanga za makuru binyura nye bzimungari kone anu mwuchiru kwa nsino hanzegi uchiru kwa anda na makuru ndoro na vgako arimeza chane bzimungari kone kujanya ni tengro za funzo guwela kuitariki ya mbezo kwezi kwa mwana nehu yu mwaka wa wina mwaka mnyabili naka ni turi mwkiza magi ungo ya turi kuitariki ya mirungu tatu ni mwezi kwezi kwa mwana ni hono bondi wigara gara kwa gozi ya shize ukwezi ntengro zi funzo kwenye mgiri ita uchiru kwa anda mwufunga ntengro changwa si kigochigi ucha RGB chari cha tanga je kono bondi izi ntengro za funzo kwezi kumba kwa nubondi za kuzuzu kwa ibi saba changwa si ibi zosali ziko mishkulu nubondi za saba kugira mwuzi bashi kwa za funguro kwa harima gushira ho imireko ibigega bifata mazi parking zi modoka ndetse no kuba bakora ibikorwa n'ubundi bijyanye no kuba n'ubundi byatuma abakristo babashwa bakora isuku bwe cyose bari ku rusengero ibi ngibi biro bikomeje kugenda bituma n'ubundi bwiza magingo yahatangazwa zimwe mu nsengero zibashije kuba n'ubundi zakwemererwa kuba n'ubundi za tangira kugenda n'ubundi zongera gusenga guhera ku munsi wejo ni ku cyumweru aho kiza magingo ari zimwe mu nsengero zo tugiye kwa twari muri 75 zemerewe kuba n'ubundi zazankurugano n'ubundi zongera kubaza kwakira abakristo ndetse bagasenga bisanzuye ni nyuma yuko n'ubundi Minaroc yari maze gutangaza ko rero guhera kuri iyo tariki ya mbere z'ukwezi kwa munane kugeza magingo ya n'ubundi hamaze kuba hafungwa insengero zigera mu 194 zose aho kugeza magingo rero insengero zigera kuri 336 arizo nsengero n'ubundi zakuye muri zo nsengero 214 zigomba kuba zasenwa muri zo nsengero muri zo nsengero 336 harimo insengero n'ubundi zigomba kuba zasenwa ndetse n'amadini yaciwe burundu mu gihe cy'u Rwanda agera kuri 42 harimo n'idini ry'abagorozi ndetse n'idini ngo ry'abasomaga ke n'amadini rero turaza kugenda nayo turebera mu 35 wiciye muri aya makuru yacu ariko kandi mbere yuko turambura aya makuru mu buryo burambuye gusaba ikintu kimwe gusa nawe kigoye sibye kunyereka ko turi kumwe n'ubundi ukanda subscribe ugasiga igitekerezo cyawe aho ngaho muri comment ibyanye n'amakuru dukomeje kugezaho by'umwihariko bikaba byiza cyane rero usizemo n'akadarapo k'igigo uhereremo kugira ngo turusheho kugira ngo tubone 35 mu makuru yose ndetse n'ibigaro bisanukanye bitambuka anga kuri Wikipedia TV reka nkubwire ngo ndine mamaze ukanda subscribe nanjye nkwaye ikaze muri aya makuru yacu mu buryo burambuye turebere hamwe iby'amakuru mashya akomeje kugenda agaruka kuri izi nsengero n'ubundi zari zikomeje kugenda zigarukwaho na benshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda reka nkuhe ikazi rero dutangiye aya makuru mu buryo burambuye reka tuyahire ku byerekeranye n'izi nsengero zafunzwe burundu cyangwa se zigiye kuba zasenywa kugeza magingo ya idini ry'abagorozi rityumvisha uburyo ki naryo ribashije kuba n'ubundi ngo ryacibwa mu gihugu cy'u Rwanda nibwiye n'ubundi urutonde rwaje kugaragazwa ko n'ubundi ruriho amadini agomba kuba yacibwa burundu mu gihugu cy'u Rwanda ari urutonde n'ubundi rutagaragaraho idini y'abahamya ba Yehova ni idini y'abahamya ba Yehova kugenda igarukwaho ndetse rwose ikomeza kugenda igarukwaho n'abantu banyuranye nyuma yuko n'ubundi iri dini by'umwihariko ukunze gusanga n'ubundi ari dini itabasha kuba n'ubundi yakubariza zimwe muri gahunda za leta harimo nko kuba noneho badacana uwaka n'umuntu wababwira ngo baririmbe indirimbo yubahiriza igihugu ndetse hakaba hari n'ibindi bikorwa remezo baba batifuza kuba rero ngo ba fasha leta y'u Rwanda kuba n'ubundi yabishyira mu bikorwa kugeza magingo rero iri dini ry'abahamya ritagaragaye kuri uru rutonde ruko mushwe ndarituma rero abo mu idini y'abagorozi nabo bakomeza kugenda basa naho n'ubundi bari kwitabariza mu buryo bukomeye cyane bavuga ko rero idini yabo naho ngo nahano ibogamiye leta ndetse ngo kanana ahantu rwose ngishobora kuba n'ubundi yajya bitewe no kugeza magingo yanga ibyo ikora ari ibikorwa n'ubundi bitagamije kuba byacucura abaturage nk'uko leta y'u Rwanda yakomeje kugenda itangaza ko rwose hari bimwe cyangwa se ari zimwe mu nsengero zigamije kuba n'ubundi zarya utwa abaturage nimbwire n'ubundi benshi bakomeje kugenda bahuza ibikorwa iri dini ry'abagorozi rikomeza kugenda n'ubundi rikora n'ibikorwa n'ubundi bya bindi musangwe muzi nabo bakunze kuba bakora n'ubundi bakunze kugenda basengera mu bibaya bagasengera ku misozi ahantu mu mashyamba n'ahandi hantu hagiye hatandukanye kugeza magingo wa rero iri dini nyuma yuko n'ubundi babasengiye muri ibyo bice n'ubundi navuga ko bishobora kuba byanateza impanuka
kuruhuka cyangwa se bigatuma habasha kuba nubundi haba no kuba nubundi abaturage basakurizwa bitewe n'imizindaro baba bacometse bari gusenga ndetse hakazamo noneho ikingi cyo kuba bacuruza n'imiti bivugwa ko nkivura intwara zidakira ngo ziba zarananiranye mu bitaro bya mu bitaro bikuru cyangwa se mu bitaro bya leta kugiza magingwa nubundi bigatangazwa ko rero iyi miti nayo idakemangwa itangwa n'abagorozi ariko aba bagorozi bakomeza kugenda nubundi batangaza ko imiti yabo ngo yagiye ikorera abantu benshi cyane ku buryo nubundi ngo ari benshi bagiye bakira intwara bari bafite ariko nubundi bikaba bikomeje kugenda byamaganirwa kure ibingibi nubundi by'iridini ikomeje kugenda rikora kugeza magingwa rero nyuma y'uko rero iri dini nayo yigaragaye mu madini 42 agomba kuba yacibwa burundu mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'insengero zayo zigasenwa kugeza magingwa ya kandi hari n'ubutayu cyangwa se ni hari n'ahasengerwa ku misozi ndetse no mu butayu naho hagera ku 104 bitangazwa ko nawe agomba kuba hafungwa burundu ku buryo bagomba kuba n'ubundi bakitabaza cyangwa se bavuga ko bari gusenga bagomba kuba nubundi basengera ahantu hemewe n'amategeko by'umwihariko rero ni mu nsengero kandi za nsengero nubundi zujuje ibisabwa ni mugire kwiza magingwa ya ibi byose byo kuba insengero zikomeshwa nubundi zigarukwa ndetse zimwe zikaba bivuga ko zigiye kuba zafungurwa byatutse kuko hari benshi bakomeshwa ndabagaragaza ko rwose kuba insengero zarafunzwe byashyizwemo imparaga z'umurengera ko atigeze nubundi habasha kuba hasabwa gako aya madini by'umwihariko hari ngidini ryafunzwe rizira parking y'imodoka kandi mu byukuri nta mukristo muri iryo dini ufite imodoka cyangwa se ugasanga no mukristo umwe wonyine ufite imodoka n'ubundi benshi bakomeshwa bavuga ko rero leta y'u Rwanda ishobora kuba yarihuse cyane mu gufata icyemezo cyo kuba yahita ifunga izi nsengero n'ubwiro bamwe mu banyamadini cyangwa se abayobozi b'amadini agiye atandukanye bakomeshwa batangaza ko rero byibuze atakagombye guhita hafatwa iki cyemezo cyihuse kahubwo bakagombye no kuba babasaba kuba nubundi cyangwa se bakabereza igihe narengwa cyo kuba bakora ibi bikorwa nubundi bari leta rikomeshwa isaba ko izi nsengero zashyira mu bikorwa ariko nubundi bakabereza igihe narengwa bigakorwa nubundi abakristo bari gusenga ibingibiro nibyo bikomeshwa bikorwaho inyigo kugira ngo harebwe niba koko izi nsengero zigera ku 14 nazigomba kuba zakongera gufungurwa by'umwihariko rero hagatangwa igihe narengwa cyo kuba nubundi zashyira mu bikorwa ibyasabwe na leta cyangwa se n'ikigo ngenzuramikorere RGB n'ubundi cyafunze izi nzego cyangwa se cyazisizeho ingufuri bazishinja kuba n'ubundi ngo batuje ibisabwa by'umwihariko harimo n'ibikorwa byo kuba bakifashisha mu isuku nk'amazi amakaro ndetse n'ibindi bikorwa remezo bigiye bitandukanye byose byakomeshwa byifuzwa kuri bigomba kuba byashyirwa ku nsengero kugira ngo akomeze hanimakazwa umuco w'isuku mu banyarwanda ndetse n'abaturage Rwanda bose muri rusange nibyishi bikomeshwa nda bigarukwaho natwe ni nabyo dukomeshwa nda dukurikirana ku byerekeranye n'insengero kizamagingwa ya amakuru yose akomeshwa nda agarukwaho ku nsengero tugenzi yabageze gatanu kuri gatanu na kandi tubabwira ko idini ry'abahamya n'iryo kugiza amagingwa n'ubundi rikomeshwa nda rigaragara ko rishobora kuba naryo ryakisanga mu madini ashobora kuba yacibwa mu cy'u Rwanda nimubwiye n'ubundi ayirutse kuba hagaragara rero amakuru avuga ko mu karere ka Musanze rwose hari urusengero cyangwa se sare y'abahamya iri kugurishwa akayabo k'amafaranga agera kuri 20 million nyuma y'uko rero ngo iyo sare yabuze abayoboke kiza magingwa rero ngo akaba ikaba iri kugurishwaho ngo bifuza ko rero uwayigura ngo yabasha kuba rero yayishingamo akabari cyangwa se bara kugira ngo nubundi rubashe kuba uru rusengero cyangwa se iyi sare ibashe kuba yakurugwamo amafaranga nyuma y'uko rero ngo abari basanzwe ari abayoboke muri iyo dini ngo batigeze cyangwa se ngo babashije kuba nubundi bose bashiraho bamwe ngo bagiye basaza abandi bagapfa ndetse ngo kaba hari hasigaye rero umuryango umwe watiraniragamo n'umuryango w'umugore n'umugabo ndetse n'abana babo n'ubwiza magingo rero ngo bakaba batagifite ubushobozi bwo kuba bajya guteraniramo bitewe n'uko idini ngo cyangwa se uru rusengero rutagifite abayoboke bakaba bifuza rero kurushyira ku isoko rukabasha kuba rero rwatangwaho amafaranga agera kuri 20 million z'amanyarwanda nibyo turakomeza tubagezaho rugatanu kuri gatanu biciyanga kuri Wikipedia TV cyo ngusaba nakindi usibye kutureka ko turi kumwe ukanda subscribe ubundi tukazisubana na tatu gatanu makuru yose ndetse n'ibiganiro bitandukanye bitambuka nga kuri Wikipedia TV reka mbabwire ngo rero wandi